King Records. Ezo Ekanje, Ezo Smith Bantarizo. Ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ndabona satani yabigambiriye. Ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ndabona satani yabigambiriye. Kumbe kumutima utanja, kumva ndimo gusagamba, ubwoba bukaza nkumva ndatashye kandi ntarangije impamvu. Barafashe n'ushyikivi, reka gupfa nk'abakafiri. Dore mfite dayiregita imwe itagombera kugurisha. Twamaze kubaka izina, igisigaye ni ugushaka amahera. Muri iki njyana nyafurika ndetse na Rwanda njyewe ndi heavy. Nkabyo guseta imigeri boza nema nimuzamure igitara. Ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ndabona satani yabigambiriye. Ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ndabona satani yabigambiriye. Mana nigi Rwanda rw'ejo, shingiro ry'ibibazo by'ejo. Umwana abagezeho byinshi, ni umusaruro wa benshi. Satani akamutega iminsi, Imana ikamurenza iminsi. Abanzi bagatega y'iburyo, Satani agatega y'ibumoso. Bamutega imitego gufuka, ntibazi kameze nk'umufuka. Abakubitira mu gafuka, iyo arimo gusohora fura. Abakubitira mu gafuka, iyo arimo kwisiga furaha. Ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ndabona satani yabigambiriye. Ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ndabona satani yabigambiriye. Buri muraperi yiyita master kandi ntawe ufite map. Byibuze na Daf yafashe map ahita yibaha akamanyu. Buri muntu wese atakira imana apana ikigirwamana, akavuga mana data fasha wenda nzageze n'ejo. Ibyejo bibara bejo, Satani ari kugaheza nubwo Imana ari yimenye ibyejo. Ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa, ejo sinza hajisa. Mani karamfure, jendu mbandi muri skwingi zatani. Wareka niki se shape ko ngende kumva ndi stop ndi muri mode ya spec man ndu tire ko ngira ko twikoza mu mode turi ati gice twari ndu chapis tugende mabya ya suppose we have this hey tugende no design ko no na kuro no mbuto ndaka yes what Nashaka byo kunzamuka ncunaguza umucuranga mucuritse mwicaye umucuranga za base cyangwa se za oporosa icyuzi cyatumye byari bandi nkanjye nyumviranya guteterwa atetse amata cyama tunuka kamutunura amaso agatumbuka nk'utunutse mu matunda atwaganyijwe n'ishashe mu cicote cyutse umurizo uratinye kugatukanya kwa gutwisa amezi cyangwa agenda yigengesereye wanturi cyako nk'utubona gitumbura nk'umutumbura mu rutoki utagira igitoki nk'ukiratumbura byose n'umutumbura umutwe tukwe amaso wajya ngungumuke. Ndatunuka amaso utetse amatega nka wa mutega rugero wateye atiteguye kujya gutabara se ku rugamba agasanga se ku rugamba amasasa amusesera mu gisese agasesemwa nasi kuri mbere yasoso wasongwe igisongo cyo gusogota Yesu mu rubavu. Avuga isese wa mvumbe y'imvumbereze mu mavumbu yambaye mvumba kuko avumbuke mu mvuto wa nyirabazana yanze amajya. Ushaka ivugura yava kwa bavukure w'urubavu mu mavumu yaho kavumbuke imbavu mu nyenga. Bavuga baryongora bagira ngo bari ku biryo bari kuvuga ibikira yewe kuko bikira Mariya wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyarwa gasa urabona igihe mwahera musuka.
ariko ibigambo haba stiri bigaye cyangwa zanyu n'izisoryo mwanjijimwe ibigoryi gusa aye mise nibami avuri kigice turondaga twabona wena n'umutejo wangu n'umwe kimuzo n'ukuruka muto turomaga mu mwato turi mitejo mu mumeshe widuke kwai subi n'umwana cyangwa no gukibona kirwa cyasamye nk'icyana kinyoni ibyo reka tubireke ese bundi mwavuye ku ishuri ryarima umpiri no poro y'umukecuru ndagaza tizi kuwize yize kera aho yize gutera akagura indege ubu kumbwira ibintu byo kwigamba numva umeze nk'uri kunyonga garatera cyangwa umuntu uri guceza makuru burya ngo utumviye se na nyina yumvirije nyamara ibi bintu muri kwigira bizabatera icyaka ashigenda nibi dutera icyaka tuzicangamo ibyuma cyangwa twice ngo hagasa okay bizaba aho sinzaba mpari bizabage mwifashe Hashigenda. Nokwirirwa badusakuriza n'ingwa gasiri kuducu mutima bro. Genda. Kwicumuke. Marina, ibuzamina kambensa mora zanyina, ndacyataratarani kare nganga sara, itoro dashteye benshi kusamara. Hari kumana igasiki no gutamaniga nkatwa burubwenge kwe. Urabona igihe twahereye tubungana igare nkanzwe ni pastor cyangwa worishe atari bo batana na bibiri cyangwa se korwa. Twashatse hano twibeta gato tukagurisha ino gare maze tukicinga ngwagaza. Imvira bro wa, ndumye no biponze mbere uko bitekereza mwana. Ubwo ninjije bwo kuribonera umukiri ya kare. Aho bureka twicumeye turumugurisha tubona uko twicinga no ngwagaza y'icoko. Twira se wallahi. Naka wambwiraga grafre naka ngako nigura dushutura senti ngapi sen kugira ngo tukukome no mataba hey gabo ikira gushidikanya igare ni karite nyamwe muri aya ndi yakoreshwe muri turi di what turi di ko nako turi di rwanda cyo kuziri gare ryanjye sinarirengereza ibiceri by'amafaranga 500 y'urwa yumpiranya gukubitwa n'inkuba bitagira amazi kamwanura kumanywa ihangu bose babireba nikirigara urabona ari ubugoro uri gukosha nako ubugoro ntibukoshwa hakoshwa ingoma cyo kuziri gare ryanjye sinabarengereza amafaranga 1500 muri kumva ko nundi 1000 cyose tiri byece nundi twigende gato kava kweguye buriya ngo utenda mu makono kagonga tujye kwicira ngo hagasiye cyake meze nabi This moment he knew. Oh shit! It's all about clock! mana nyengabo waduhaye saisa Canada wizi ukatugerekeraho sara na Burahamu ukabambira ngo babyare bororoke bahwane n'umusenyi wo kunyanja cyangwa inyenyeri zo kubita niko akagabo urabona nk'ibi bitambamuga by'abantu giye kugurira igare hari numwe muri bo waryigondera yombere yo muco nakuye umubyeyi mwiza ngaranda burisa nari ngiye kwigurishiriza igare ngo nge kwicinga waga acomokere bro tumureke iki kimataro cye sakiro hano wenyine umbasha bro kingi kintu cyo bitira bundagaza ahubwo surobize n'ukura muto mukoro ariko mani nge mfite ndi mupango wa ndi bavuga ati uno mupango wa Och wese mani mani ntubona ko icyaka kiri kubica bigacika mu igaritiye kandi ndi kubona turi gutegaza igatimbiriza mu mani vonge kukwereka ubundi buryo twabonamwe amafaranga wese mani wabyize neza kubira ubuvumo ngaho tujenda ndabyizeye mani jana ku ijana Afungure Grand Prix kwacitse akaboko. Nafungure Petit Frere ko yapfumutse amazi. Jesus is Lord. Turo mu buwari ntori yo low. Uja milaje. Aba mugize ikigongo. Ndacambabariraga abagabo.
ucemo dufashe ariko petit frère ko nabaza ibyo ni bya bigiye kutubanira bo hanga niwe bagiye ko naje n'ubundi afungure petit frère ko yatobotsa mase naho bazira niko ngatangiye gusabiriza ryane ufungura cyangwa byoreho gufungura nyoko yawo kanye ubundi se ko nabonaga mutareba nkaba mbona ureba karebwe n'imisi cyangwa urebe se ari guserana mu kaso tuve imbere nimba udakeneye kudufungurira se kubafungurira n'itegeko kamba reke nigendera ahubwo nundi wari watenza kugenda cyane amabyara inzonyo za se cyane ariko bimeze bite nyine cyo ndaga kukubwira mbonye nyasha na gase cyari abasabiriza ibintu biziho basabiriza ishobe ntago byumvikana habaye iki se cyangwa urebye na kuri da mbonye haya ruguru rwose gendure nibyumvikana ntago byumvikana rwose nafunguriye mwaka nyirimana mbonye yadufungura ikareka gomeza udusakuriza ntabwo nagumva ko iryo jwi rirya Mana yanje niko gasiki kubona wari wipfishije amaso byagenza gute nyaje wadutse gatwegana wadusabira niko nya byagenze bite kugera aho umuntu w'umugabo yicara kinzinga zinga nk'umubare w'umunani kananabe ku mugozi mwatubujije umuzigo ubu ngiye kuba kubita uburyo mutazongera kugira ingeso mbi mu buzima bwanyu surprise ntabwo tuzongera gukora icyaha